Na videwo wenda itinze, muzajya mwihangana kubera yuko ibi bintu ni ibintu biba bisaba gutegura, bigasaba umwanya muremure. Ariko buriya nanone mbibutsa ko uko abantu muba benshi, tubona ama like yanyu ari menshi, ibitekerezo byanyu ari byinshi, ndetse n'abadukurikira ari benshi, niko tubasha kubona ko dufite abantu batwitayeho, tugashyira imbaraga mu kubakorera videwo. Tugiye gukata muri wa murongo tugeze, dukatiye mu murongo utambika ku buryo uyu murongo uza guhera kuri ino bati, ariko tugarukirize kuri wa wundi nanone utambika. Ngira ngo muri kubibona, hagati na hagati duhite dukatamo akantu. Ngira ngo hariya nta bipimo twagendeyeho.